Twongeye kwirirwa abakunzi ba Precision TV aho turi mu kiganiro cya Precision Talk Show, ikiganiro gitegurwa kandi kikayoborwa nanjye Bahati Kalisa. Muri gahunda dufite rero muri iyi minsi turimo kugenda dusura Abanyarwanda batuye mu mpande zitandukanye hano muri Amerika, tuganira ku buzima busanzwe n'inzitizi n'ibyiza babona aho baba batuye. Tukaba turi kumwe n'umushyitsi hano rero uyu munsi tugiye kuganira ku kino kiganiro. Muraho. Amakuru yawe bakwita nde? Safari. Tukaba turi kumwe na Safari, akaba ari we mushyitsi mukuru wacu hano kuri kino kiganiro cya Precision Talk Show, aho twegera Abanyarwanda baba hanze kuba hano muri Amerika, mu mijyi itandukanye hano muri Amerika. Safari amakuru. Ahantu hanyu nahasuye nabonye ahantu heza cyane, ni umujyi nakunze cyane. Ubundi bahita Gucci. Bahita Gucci ta muri state ya Kansas. Ni umujyi witwa Wichita muri state ya Kansas hano muri Amerika. Akaba ari state ya kangahe? Kansas ni state zimwe mu zigize state hafi 50 za Amerika. Ntabwo ari Kansas City, hari Kansas City hakabaho na Arkansas. Bitandukanye rero. Iyi ni Kansas itandukanye na Arkansas. Biratandukanye. Muhari umupaka na Missouri na Colombia. Na Oklahoma na Nebraska. Bivuze ko buri mu mujyi murimo hagati muri Amerika. Ni byiza cyane. Ubuzima bwose bumeze bute? Murabona abantu batuye hano za Texas aho tumaze iminsi tuba, harahera ubushyuhe, ubuzima bwabo busa nk'aho bukomeye, hano bimeze bite? Kuki wahisemo kubana? Nasore hano na bo mu Rwanda nayo. Uva mu Rwanda uhitiye hano muri Kansas? Ya, ntabwo mumaze igihe kinini. Yego. Imyaka ibiri. Hari ahandi hantu se wabaye hatari hano muri Kansas muri state? Ntabwo nasuye gusa. Warasuye, okay. Ntabwo ahandi hantu uraba ngo ugire experience. Ugiye maze kuba mu masosiyete ageze muri ane, ariko mu masosiyete amaze kubaho ino state hano muri Kansas muri Wichita nahakunze cyane. Ni umujyi ubona ko ari umujyi utuje, umujyi usa nk'aho utarimo ibintu bishamaje cyane, ariko umujyi ubona ko harimo ubuzima, abantu bafite imiryango kuharerera no kuba wahakubakira ubuzima ari heza cyane. None se ubuzima bwawe ubona gute nk'aho nawe hano? Ubona nacyo bagutwaye? Hano burahenda tugerageje n'amasteti nageze mu za Texas. Texas na za Chicago, hano gerageje haraciriritse hano. Murumva rero ko hano haraciriritse, ubuzima bwaho buri affordable ku muntu wese wahatura, na cyane nkatwe duturuka iwacu muri Afurika. Aha ni ahantu heza ho kuza gutura cyangwa se kuba. None se Safari, tubwire hano, ni ukuvuga ngo hari Abanyarwanda bahari, hari Abanyafurika benshi baba muri uyu mujyi? Habamo Abanyafurika ku mpande zose. Abanyanigeriya nabo barahari, ari hano bakaba hose barahari Abanyanigeriya. Ganisha nabo benshi hano. Yego. Baturuka muri Kenya. Yego. Abanyarwanda bari b'iwacu bimeze bite? Aho bari
makeya ntabwo ari benshi cyane nabo barahaba akazi se hano karaboneka turabizi ko buri state ibamo tuzi ariko hano bimeze bite n'umujyi wanyu karaboneka yego uburyo umuntu aje nk'ejo ashobora kuvuga mu itora ko yapuritse akazi akaba yakabona aba yabitwara igihe bitwara inzira ari abantu bashake n'abadashoboye gushaka akazi abantu bashake akazi urakoze cyane cyane abiga bakaba bakora amasaha make ubundi bakajya kwiga arakoze Safari turimo turacaganira rero tujya tuganira aho tuganira ubuzima bwawe mu gitwa suri twitwa wishita hano muri Kansas iyi ni Precision TV murimo murakurikira murabizi abatabashe kubona icyo kiganiro kuko tumusanzwe mubizi ujya kuri YouTube yacu ukasubscribe cyangwa se ukajya kuri Facebook page yacu ukayifollowinga Precision TV ukajya no kuri Instagram yacu ya Precision TV na Precision Media House mujyeho rero musubscribe mujye mubona ibiganiro nk'ibi namwe mutumenyeshe tubasure aho muri bose tukugeraho Precision TV kugeraho no mu Rwanda mu minsi mito tutangira kuba tujya gusura abantu tugana mu buzima busanzwe butari bwaha muri Amerika tugana ku musozo rero tubwire abantu benshi hano muri Amerika bagenda bahita bahitamo imijyi bitewe n'ikirere hano se ikirere cya kimeze gute kirakonja kirashyuha bimeze bite ni hagati ya iri hagati ni ikonje ni nashu ntabwo ishyana Texas none se haba snow hano bari nyinshi nk'aya ndetse twumva ari za Michigan muri ya mijyi yindi usanga n'akazi abantu bajya akazi bihagarika abantu akazi korwa yego cyangwa yenda gusihagarika urumva rero ko klima yaha ni nziza irimo hagati ni ishyuha kandi inakonja iri aho mo hagati Safari wagira inama rero wagira inama urubyiruko se nk'umuntu w'umujene wabagiriye inama cyane cyane nkatwe nk'abasore cyangwa se n'urubyiruko cy'abanyarwanda bari hano batari iwabo wabagiriye inama cyangwa se n'undi mushya ugiye kuza muri Amerika wamugiriye inama nk'umuntu umaze igihe hano umuntu mushya cyane inama namubwira ni uko yakora akiteza imbere yego akagerageza no kujya asura n'abandi bantu baturuka hamwe bijya bifasha kongera umubano no kongera umubano reka abantu bakajya kumenya ibyo byiza bafashanya banarangirana ibintu bakenera arakoze cyane niyo mesaje ikomeye abantu bagomba kugumya kubana gucyura umubano ku buryo utazi ubwira mugenzi wawe na cyane kuba muri mahanga murakoze rero cyane ya Precision TV aho twaganiraga na Safari mu kiganiro cya Precision Talk Show tukaba turi hano za Kansas muri mu buryo twa Wichita aho dusura abanyarwanda batandukanye tureba imijyi ku kimwe abatuye aha abandi abatuye ahandi tukareba ibyiza bihari kugira ngo nawe ejo ubundi nanjye ko nagira uwo mujyi narawubonye narawubwiwe reka mbagire ndebe urakoze rero Safari nawe ubutaha urakoze cyane nawe ubutaha rero ibisigaye mwasura imbuga za Social Media